Ndabaramukije mwese, amahoro y'Imana abane namwe. Uyu munsi ngiye kubabwira amabanga atatu y'ubuzima bwiza kandi burambye. Ayo mabanga atatu ngiye kubabwira azatuma ubaho igihe kirekire. Ibanga rya mbere ngiye kukubwira ni ukunywa amazi meza kandi menshi. Amazi meza afasha umubiri gusohora imyanda binyuze mu mpyiko, bikagira uruhare mu gusukura amaraso no gukomeza ubuzima. Nk'uko Yesu yavuze muri Yohana igice cya 4:14, amazi atangwa nawe atanga ubugingo buhoraho, ibifatika n'iby'umwuka. Kimwe nk'uko amazi asukura umubiri, ijambo ry'Imana naryo risukura umutima wacu. Mu gitabo Ellen G. White yanditse cyitwa Ubuvuzi Bwuzuye, paji ya 237, yanditse ngo amazi meza ni umwe mu migisha ikomeye y'ijuru. Kuyakoresha neza bitera ubuzima. Ibanga rya kabiri ngiye kukubwira ni ugukora imyitozo ngororamubiri. Imyitozo ngororamubiri ituma amaraso atembera neza, ikongera ingufu z'umutima, ikagabanya stress, kandi igatuma umubiri uhorana ubuzima. Bibiliya ivuga mu Migani igice cya 31:17 ko umugore w'umunyabwenge akoresha amaboko ye kandi agakorana imbaraga. Bigaragaza ko gukoresha umubiri ari ingirakamaro. Umubiri ukora neza utanga ubuzima n'imbaraga nk'uko Imana ibishaka. Igitabo Ellen G. White yanditse ubutumwa bwihariye ku itorero, yavuze ngo imyitozo ifasha amaraso gutembera, itanga ubuzima n'imbaraga ku bice byose by'umubiri. Ibanga rya gatatu ngiye kukubwira ni kurya indyo yuzuye kandi karemano. Kurya ibiribwa kamere nk'imbuto, imboga, intete n'imbuto z'amapfa bituma umubiri ukomera, bigafasha ubudahangarwa n'imikorere myiza y'ingingo zose. Imana ubwayo yatubwiye mu Itangiriro igice cya 1:29 ko ibyo biribwa ari byo yaturemeye. Iyo turya ibyo yageneye umubiri wacu, tubaho neza kandi twongera amahirwe yo kuramba mu buzima buzira umuze. Mu gitabo Ellen G. White yanditse mu Ubuvuzi Bwuzuye, paji ya 296, intete, imbuto, imboga n'inyongeramusaruro nibyo biribwa byatoranyijwe n'Umuremyi. Ayo niyo mabanga atatu y'ingenzi mu buzima azatuma ugira ubuzima bwiza burambye kandi ukabaho igihe kirekire.